mw'abanyarwanda ibibera hano hantu biba ari ibitangaza gusa. Iryo ni ibuye riri gupfupfunukamo amazi, ntiwamenya ngo amazi ari guturuka hehe. Abapfupfunuka ubona ari kugenda ava mu kenge ariko utamenya aho ari guturuka. Ibi bintu njye numiwe, nagerageje kureba ibintu bibera ahangaha kuri Yorodani, hamwe Yohani Batista yabatirije Yesu Kristo. Nabashije kumirwa, namwe mwirebere. Turi ku ruzi rwa Yorodani hamwe Yesu Kristo yabatirijwe ubwo yabatizwaga na Yohani Batiste. Ni hagati y'ibihugu bibiri bikomeye. Iburasirazuba hari igihugu cya Yorodani, hanyuma iburengerazuba hakaba igihugu cya Isirayeli. Ni mu kibaya kinini cyane, ikibaya kirimo urwo ruzi kandi kikabamo n'inyanja yitwa inyanja y'ibyapfuye, Dead Sea. Ntago dushobora kuba turi twenyine muri iki kibaya kirimo uruzi Yesu Kristo yabatirijwemo. Turi kumwe n'abantu benshi kandi buri mwaka ni ibikorwa bikunda kuba aho abantu benshi bakunda kwitabira gusura no mugezi bagamije kwirebera ibyiza nyaburanga bihabera ndetse n'ibitangaza. Mu mwaka wa 2023 hasuwe n'abarenga ibihumbi 212 bose. Mu mwaka wa 2022 hari abagera ku 150 bageze hano hantu baje kureba ibitangaza bihabera. Mu mwaka wa 2019 abarenga 170 bari baraje. Benshi muri aba baturuka i Burayi, muri Amerika, muri Aziya ndetse n'ibindi bihugu cyase ku yindi migabane. Bamwe mwajyaga mugira urujijo, abandi mukibaza ese runo ruzi Yesu Kristo yabatirijweho rwaba rugihari? Nibyo, rurahari. Tugiye kuvuga kuri byinshi kuri uruzi rwa Yorodani ndetse n'ibirukikije. Mbaye ikaze mu kiganiro. Nge nitwa Eric Radu, ikaze. Amém. Os que querem ser batizados pelo pastor Adiala, os que querem ser batizados comigo aqui no Lanegue. Uruzi rwa Yorodani ni uruzi rufite amateka akomeye kandi menshi. Buri wese utuye ku isi aba yumva yifuza kuza kugira ngo arebe cyangwa se yiga aya mateka. Ni uruzi rwabanje kunyura mu maboko y'ubwami bwinshi hano kuri isi ya rurema. Uruzi mbere na mbere rwabanje kunyura mu bwami bw'Abamowabu, bwa kabiri ruza kunyura mu bwami bw'Abamoni, ubwa gatatu ruza kwigarurirwa n'ubwami bw'Abaedomu. Ku nshuro ya kane uyu mugezi waje kujya mu maboko y'Abisirayeli. Ni mu gihe Isirayeli yayoborwaga n'umwami Dawidi ndetse no mu gihe yaje kuyoborwa n'umwami Salomo. Bimwe mu bice biri hakurya y'uyu mugezi byose byayoborwaga n'aba bami cyangwa se byari ubwami bwa Isirayeli. Kugeza kuri ubu rero uyu mugezi uri hagati y'ibihugu bibiri kandi birawufatanije, igihugu cya Yorodani n'igihugu cya Isirayeli. Uyu mugezi urebesheje amaso yawe gusa ntabwo ushobora kumenya ko uri gutemba, ariko mu by'ukuri uba uri gutemba kandi ukagenda werekeza mu nyanja y'umunyu iri hafi muri iki kibaya, ikibaya cya Yorodani. Iyi nyanja y'umunyu nayo ifite amateka akomeye. Uretse kuba yitwa inyanja y'umunyu, yitwa n'inyanja y'ibyapfuye, Dead Sea. Impamvu ni uko buri kinyabuzima kigerageje kwerekeza muri iyi nyanja kikamaramo umwanya munini gihita gipfa. Iyi nyanja nayo ifite amateka akomeye dushobora kuvugaho gake. Benshi mu bagerageza gusura runo ruzi rwa Yorodani ntago bashobora kuhava n'ubundi batagiye gusura n'iyi nyanja y'umunyu. Iyi nyanja y'umunyu nayo ifite ibintu byinshi buri wese ashobora kuyibazaho. Kimwe mu bintu abantu baba bagiye kureba cyambere ni uburyo inyanja y'umunyu nta muntu n'umwe ushobora kuyijyamo ngo yibire cyangwa se acubire. Buri wese ugiyemo yaba azi koga cyangwa atazi koga arareremba. Ibi byose biterwa n'uburyo iyi nyanja ifite umunyu cyangwa se ifite amazi afite uburemere buterwa n'umunyu, bityo bikaba bitatuma umuntu ashobora kuyajyamo ngo abashe kuba yakibira cyangwa se yacubira. Ugiyemo wese arareremba, ariko abantu bayarimo basabwa kumaramo igihe kigufi cyane kubera ko nawe utinzemo ushobora gupfa kuko aya mazi ntago abika ibinyabuzima ngo bimaremo igihe kinini. Ibyondo byo muri iyi nyanja ni umuti ukomeye cyane kuko abenshi ngo babikoresha mu kwivura uruhu cyangwa se ngo mu kuvura imikaya yabo. Iyi nyanja y'umunyu niyo nyanja iri hasi kuruta izindi nyanja zose ku isi. N'iki kibaya kandi bivuga ko aricyo kibaya kiri hasi kuruta ibindi bibaya byose byo ku isi. Nibura umuntu uhagaze muri iki kibaya cyangwa kuri iyi nyanja aba ari we muntu uri hasi kuruta abandi bose bari ku isi. Bivugwa ko metero zirenga 400 ari z'iyi nyanja ishobora kubirisha izindi zose mu bijyanye no kumanuka ugana hasi. Ubusanzwe abapima ubutumburuke bw'isi cyangwa se ubutumburuke bw'ubutaka babupima bagiye guhera neza ku nyanja aho inyanja itangirira. Iki gihe rero ushaka gupima ubutumburuke bw'isi mu kuzamuka niho hantu honyine habasigayeho kujya guhera ni kuri iyi nyanja kuko niho hasi haruta ahandi ku isi. Dore kiri ikintu gitangaje kuri iyi nyanja, hari igihe bijya biba ngombwa ko umwuzure uzamuka wamara kuzamuka ariko bikazaba ngombwa ko nyuma wongera gukama. Wakama amwe mu mabuye cyangwa se bimwe mu bisigazwa byagiye bisigara
bigaragara by'imyunyu bikagerageza kwibumbamo amabuye asa n'amashusho y'ibintu biri ku isi. Ugasanga nk'ibuye ryikoze nk'inyamaswa cyangwa se ugasanga ibuye ryikoze nk'umuntu, ku buryo abantu benshi bishimira kugera ahantu kugira ngo barebe iby'inyanja yabashije gukora, haba muri yo cyangwa se ku nkombe zayo. Wibuke kandi twavuze ko iyi nyanja ari umunyu, bivuze ko amabuye yose ashobora gusigara ku gasozi igihe haje umwuzure, ayo mabuye aba ari urubura rw'umunyu. Aha kuri iyi nyanja y'urupfu cyangwa se inyanja y'umunyu hari imyobo minini igenda yavuka umunsi ku munsi, bitewe n'uko aya mazi arushaho kugenda akama uko bukiye n'uko bwije, bituma aho yagiye ava hagenda havuka ibyobo binini ku buryo bishobora guteza n'impungenge muri aka karere ibi bintu biherereyemo. Iyi nyanja kandi ifitanye amateka menshi n'igitabo abakristo benshi bizera aricyo Bibiliya, kubera ko hafi yayo hariho amateka y'ibijyanye na Sodomu na Gomora byose byabereye, ndetse na wa mugabo bita Loti. Amazi y'inyanja akwiye kwitonderwa cyane, kuko iyo ugize ibyago agasa n'akwinjira muri imwe mu myenge iri ku mubiri wawe nk'amaso, amatwi ndetse n'indi myenge, bishobora guteza ibibazo bikomeye cyane, kubera ko aba ari mu munyu ufite ubukana ushobora kugera mu maso ukayangiriza, cyangwa se wagera mu matwi ukayica nabi. Abantu benshi bagirwa inama yo kwitondera aya mazi bakayajyamo amasaha make cyane. Twakomozaga kuri iyi nyanja uruzi rwa Yorodani ruza rwimenamo, ariko kandi ku rundi ruhande ntabwo twabura kuvuga ko iyi Yorodani nayo ubwayo yifitemo imbaraga ndetse n'ubushobozi bituma abantu baturuka ku isi hose bakaza ariyo bari gushaka kugira ngo bakunde bayirebe. Ubundi iyo Yorodani yo ni ibihe bintu bitangaje biyiberamo? Abasura bavuga ko amazi y'uru ruzi afite umwihariko, nubwo abantu benshi binjira muri aya mazi buri munsi, ariko aya mazi ngo ahora asa nk'aho afite ituze, kandi abantu benshi bavuga ko bumva bagize amahoro mu mutima cyane igihe babashije kugera muri aya mazi. Hari abakristu n'abakerarugendo bavuga ko gusengera cyangwa se kubatirizwa muri aya mazi ngo bibafasha kugira amahoro iyo mu mutima, kwiyunga n'Imana, cyangwa se ngo gutangira ubuzima bushya bwo kwizera. Mu mwaka wa 2015 UNESCO yasize Al-Maktas, bwo n'aka gace uruzi ruhereyemo, ku rutonde rw'ahantu nyaburanga cyangwa se ahantu habitse amateka y'isi, kubera abantu benshi bakundaga kuhaza baje kuhasura. Abantu benshi bajagayo nk'ahantu hatagatifu. Abacukuzi b'amateka bavumbuye insengero za kera, ibyo byifashishwaga mu kubatiza n'ibindi bimenyetso byose byerekanaga ko abakristo ba mbere basengeraga hano hantu kuva mu kinyejana cya mbere. Uruzi rwa Yorodani kandi rubumbatiye amateka y'abantu benshi bagiye bamenyekana muri Bibiliya. Rubumbatiye amateka ya Yohani Batista, uyu warukoreshaga mu kubatiza. Rubumbatiye amateka kandi y'umugabo witwaga Namani, uyu nguyu yabashije kwiyuhagira amazi yo muri aya mazi, maze ubundi ibibembe yari arwaye byose bibasha gukira. Bibiliya y'ubwayo ibasha kuvuga ko kugira ngo Namani abashe gukira ibibembe akijwe n'aya mazi byamusabye kuyuhagira inshuro 7. Nyuma y'inshuro 7 ibibembe byose byahise bihunguka ku mubiri. Abakerarugendo basura Al-Maktas, aka gace bavuga ko Yesu Kristo yabatirijwemo, cyane cyane bajyanywe n'impamvu z'iyobokamana, amateka, ubukerarugendo bwo mu bijyanye no kwizera. Kugira ngo nibura umuntu abashe kuva aherereye hose ku isi maze agere kuri uyu mugezi, bimusaba gutega indege akaza akururukira ku kibuga bita Queen Area International Airport hafi ya Amman. Iki gihe iyo ugeze muri iki kibuga uba ugeze muri Yorodani. Abagiye gukurikiraho urugendo rukuvana aho ngaho muri uwo murwa wa Amman rukujyana rukakugeza kuri Al-Maktas. Ukimara kururuka indege ufata bisi z'abakerarugendo maze ugakomeza urugendo werekeza kuri uyu mugezi. Iyo ugezeyo nta kindi gikorerwayo, ubusanga benshi ari ugutembera, abandi bari kuririmba, abandi bari gusenga, abandi bari gusoma Bibiliya, abandi bari kugenda begera amazi, abandi bari kuyakaraba, abandi bari kuyisiga ku buryo butangaje. Benshi iyo bagezeyo bakabona kandi barahabonye neza, bishimira no kureba utundi duce tuhegereye. Benshi bahitamo kujya gusura ya nyanja y'umunyu cyangwa se Dead Sea, abandi bagahitamo kujya ku musozi bivugwa ko Mose ari we yaboneyeho isezerano ry'igihugu cye, abandi bakagerageza kwambuka bakajya muri Seri, bakajya gutembera umurwa wa Yerusalemu ndetse n'ibindi bice byose bivugwa muri Bibiliya. Benshi kandi mu bakerarugendo bajyayo bavuga ko bumva bafite amahoro n'ituze igihe bagiyeyo. Abandi bavuga ko bishimira kubona ibintu bivugwa muri Bibiliya bari kubyibonera imbona nkubone. Hari n'abandi bavuga ko uru rugendo rubafasha kongera kwizera kwabo kukazamuka mu buryo bwabo nabo baba babyumva. Umuntu wese wagerageje gusura kano gace yabonye iby'amaso y'abandi bantu atarabona, yabonye inkuru nziza iyo kubara. Nawe nkurarikiye kuzahaza. Njye nitwa Eric Radu, reka mbashimire ko twabanye muri iki kiganiro. Ni mukande like, mukore subscribe kugira mujye mukomeza kudukurikira ku miyoboro yacu. Imana ibahe umugisha.